Yesu, ko numva bari gutaka we! Yesu we! Kamara, ngwino, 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 ngwino! Ababonye. Yesu we, Mana yanjye, Mana yanjye! Ndebera na Prudence n'ibiki byose. Tupasuremo kabiri. Ariko uzi kuri imbere ya kamera. Uri kumva? Uzi kuri imbere ya Cyangwa se nyaguha amafaranga nere Uzi kuri imbere ya kuzafata kamera. Bro, uzi kuri imbere ya kamera. amafaranga yose nyagore. Ukeka ko ibyo wakoze Nyimarayo wenda n'umwana twabyaye ndanamujyana, ariko Ubundi se utabaza ni iyi? Okay, reka ngari ku musozo w'ikiganiro cyangwa iwimbo. Ariko ubundi Ndabona ari ibintu by'amahane. Man, borosa aho yabaye. Nimuzane ziriya meto. None se nawe ushyigikiye ko mukuru wanjye bamuca inyuma? Oya, nimuze- Wabigiye wabikora iki? Nimuzane ziriya. None se urashaka atakubyigirisha? Ntabwo nagiye nkuvugira. Muzane ziriya meto muyikate. We, man, ko numva Yagushutse. Oya, nabona gushutse. Umva se man, umva, ibintu Muzane birakaze. ziriya. Yaya, nkamushyiramo imiyaga nkakuvugira. Ibyo bintu ntuzabivuga umugabo wanjye yumva n'umunsi n'umwe, ndakwiyanga. Kandi no kumenya kubera ko amenya amakuru. Yazavuga azabyibonera kandi no kuza. Barafatanuka tukava aha bibaye se. Uranyobora uburyo nkora amasaku yanjye. Oya, Diane. Muga tubwire nyine uko biri bugende. Uraza se, uraza ubafatanure? Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi, ukoze subscribe, umuntu ushimira cyane. Nawe utarayikora, uyu ni umwanya ngo kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye bucece mu gace. Mwami byahishuwe niko nitwa. Izuba ryava, imvura yagwa, ntabwo tujya ducika intege, dukomeza gukora akazi kacu nk'uko tubishinzwe, ibintu bikabasha kugenda neza mu mpande enye z'igihugu ndetse n'umujyi wa Kigali, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba. Tubasuhuza kandi tubaha n'ikaze. Okay, uyu munsi rero nkaba nahamagawe n'umuntu ngiye ari inkuru tugiye kubasangiza. Igira hino, igira hino, igira hino kabisa. Abantu bajya bambwira ati ka kantu ko kuvuga ngo mpibige mpibige, njebege njebege, ukimba ntagashyizemo, ngashyizemo nyine mbasuhuza mwese mutumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Bimeze bite wangu? Bimeze bite? Ni fresh. Ni ukuvuga ngo rero ngiye gusangiza inkuru. Ibintu byaraturenze, byaratunaniye. Nko muri famille y'iwacu, grand frère wanjye aba Nigeria, afite umugore ariko amuca inyuma, amuhereza amafaranga. Ibyo nta kintu aba yitayeho, amafaranga yose arayatanga, ugasanga akanamuca. Ayo umugore se? Nyine grand frère we yaha umugore wiwe. Nk'ubu aherutse kumwohereza 1,200,000, yambaye ko agiye gukora ifamu. None amafaranga ntituzo yagiye n'ubu ngubu kugeza amagingo. Ifamu y'ingurube se cyangwa yagiye gukora iy'ihene? Gukora ifamu y'ingurube nyine, ngo bashaka gukora ubworozi. None ubu kugeza amagingo aya mfite amakuru y'uko bari kumuca inyuma. Hari nimero. Inyuma grand frère wawe se? Eh. Mu buhe buryo se? Grand frère yanyohereje nimero z'umuganga yari yashyizeho uri kumunekera umugore we, yari yamuhaye umuti. Kumunekera? Eh, none grand frère umuganga yabonye kuri YouTube bita Kivumbi, yamubonye kuri YouTube, yamuhamagaye amubwira ko bamataniye muri chambre hano hirya. Nahageze kare, iyo chambre nabonye ifunze, ariko ntabibonye barimo. Iyo nkuru Wabwiwe n'iki se ko barimo? Nabajije n'amakuru y'abantu bahakora. Bakubwira ko binjiyemo? Eh, vayo ngende mbikwereke. Cameraman, tugendane kugira ngo rero tujye kureba ibyo ari byo. Nawe ariko urabyumva. Ese ubundi iyo mureka abantu bagakomeza bakiterera? Wamukorera buri kimwe, ariko ugasanga arashaka gusebya umuryango. Twebwe iwacu ntacyo tubuze, ariko usanga uyu mugore. Ese uwo mugore waba niba ntacyo muzi iwanyu, ubwo iwanyu niba ntacyo muzi iwanyu, iwabo uwo mugore wasaba bakibuze? Na n'ubu ntabwo tuzi ikibazo afite. None se amafaranga akayabona akaba nta muntu? Dore nk'ubu ngubu buri kintu bari muri iki ngiki. Iki kino Njyewe turashize rero. Umuganga yanyoboye ambwira ko ari ahangaha. Ibintu nyine byo kugira imbere turebe ibyo ari byo. Ni ahangaha. Se uretse cameraman, ngwino. Ntabwo njyewe nshaka gusa. Gusa kwakinze mwakabyara mwera. Barakinze, ariko barimo, ndabizi neza 100%. Ambaza umuganga. Gusa barakingura. Umuganga waje unyobora. Njye nakubwira, ntabwo uri kubona, uwo ni umukazana w'iwacu, umukazana wacu. Maze ubwo iyo uva indi imwe n'umuhungu washatse umugore mukuru wawe, ubwo ni umukazana wawe. Eh, nyine ubwo urumva ni umugore wanjye, ariko mu buryo bw'umuryango. Turajyamo gute se ko ari ikibazo? Kandi niba tubona ntibanadukingurira. Yewe ambaza umuganga kuko niwe waje unyobora angeza ahangaha, nayo mvuye ku Gisozi niho dutuye. Mutuye ku Gisozi? Ku Gisozi. Yambwiye ati bari Karuruma aha n'aha. Iyo yajya kure ntaze kugira ahangaha. Ikibazo ntabwo ari nuko nyine igisambo kigeze igihe cyo gufatwa, muganga yambwiye ati muvugishe 40. Ari gutaka se mwakabyara. Niko yatubereye. Ubundi byashidikanyaga ko Kivumbi yarabaye. Gutora ubusurira mwakabyara. Adamu mutaza mutaza. Naho ubundi gukomanga barimo ariko banze gukingura. Ko ndebe ibisheke. Ni umugano cyane ibisheke. Uravuze? Nta mugano ko nta mugano uri hafi. Ni ibisheke. Ibisheke, imyembe, umugano nawo. Umugano nguri. Mbese muga agiye guca umugano ugiye asigaye nkuvugisha ibi bintu birakora hakinguka urugi kandi rufunze rwagenewe gufungurwa n'urufunguzo. Birakora cyane cyane, birakora cyane. Ni muganga Kivumbi muvugana, muganga Kivumbi aranana ni umuhanga. Mukorera ese? Birakora. Muga dore nguyakize. Ufite ntakibonye muganga. Ndi gukurura bikanga. Ave ibyo gukingura. Uzi ko ngukunda. Wambure tansenyera wa mugabo. Abo bakomanga humura ni ba nyir'inzu. Nyir'inzu si bomenya agenzwa n'iki shiri. Ako Cyprien kandi urumva umuryango twawugezeho n'umugano nawuciye inshuro eshatu. Nasoje. Arafungutse we. Barakingura. Yesu ko numva bari gutaka we. Yesu we kamara wangu ngwino. Ababonye. Yesu we mana yanjye mana yanjye. Ndebera na Prudence n'ibiki byose. Itangazo nyuma ryayo. Baba we. Ese we. Ya ni wowe. Ni wowe. Uyu ni umuntu. Yesu we. Uyu ni. Mana yanjye twafashe inkuru nyinshi umva. Yesu we uzuko kumugore utari uwawe. Nose nk'uyu wamukorera iki? Ibi none birancana. Nk'uyu wamukorera iki? Nari kukubwira ngo iki? Kugira ute? Neze ngo ndigukurura bikazana n'umubiri ngo ndashaka. Aho ureke guhura k'ubutesi. Umugore utakorera igisazi. Nakubaza zubaye iki dia? Kandi dia. Dia. Kwigiye gucika. Ako sha wowe. Kazana n'amagara. Ni ukuri ko Imana ndi gukurura bikanga kuvamo. Bikazana n'amagara. Dia wagere kimitete. Mana yanjye. Yesu we. Umva uyu muganga yanyoboye ambwira ko nkubita umugano ho gatatu no nyine ibyo yatubwiye. Mwese barabikiza ati mwese ibindi se basi nimuzana ishoka. Shoka. Imana none ibi turabigenza gute? Ubundi nk'uyu nguyu nk'uyu. Kamera inkuru tuyireke twigendere. Ubundi iki ni icyaheye. Uri kuhamena amatwi n'ubundi ndeba byanze. Uyu nguyu ntabwo arancika. Ntabwo mpamagare muganga ntabwo ari kwiyitaba. Muganga aradufatanura ngo muganga aradufatanura koko. Imana ibintu ndabona nanjye bindenze. Ubu wari ukora amafaranga wirirwa uyatanga. Namwe muri abagome. Ibyo wambwiye nabikoze byakemutse. Amahane arangara. Wanyoboye Kiroso nakubwiye ko turi kumwe ariko bafatanye. Vugana na Kiroso wumva. Muga. Ni Kiroso muri kuvugana. Nese abantu bamatanye barimo baraboroga ngo arakurura ngo bikumva birimo birazana n'amagara ibi ni ibiki none. Barafatanuka tukava ahabibaye se. Muga. None se wabatabaye ko niba ibintu byakomeye bari kuboroga? Kubaza uburyo nkoramo akazi kanjye. Tubwire nyine uko biri bugende, uraza se uraza ubafatanure? Yewe ntabwo ari ngombwa mpagere. Ntabwo twagize twakuruye byanze. Bitandukanye bikomeye. N'umugabo yambwiye Guki? ngo nize nambwire. Muga? Gusa Ndakumva. nimushake burya mugano mwakoresheje mukingura. Umva. Uyu ni wa mugabo. Musebe no ku mirambizo. Ashaka wa mugano yagukoresha gukingura bigenze ate? Mukubite ku mirambizo no ku musego. Mo hagati ku mataye yaho. Wabyumvise banza wumve ari kujya kubwira. Ngo akubite dusubiriremo. Ku musego no ku mirambizo. Birahita birangira. Barahita bamatanuka. Umugano sinawuje. Oya, atancika, uretse atancika. Muga umva nyine nubwo uri mu kazi. Ndashaka kubwira ko ukora ibi bintu bimeze gutya utari aha ngaha. Nize mbaragukoresha. Mushaka ikibazo. Ibyo mukuru wanjye yaguhaye se ubundi wari uri gutanga iki? None se biriya 200,000 yamaye byaratakaye. Ubundi se yabiguhaye kubera iki? Yaramaye ngo Miliyoni 200. Ni miliyoni 200,000. Wavuze ko ugiye kugura ifamu, ugiye korora ingurube. Nagiye ngiye kugereka ngezeyo barananiza abantu benshi. Amafaranga ucyafite se ubundi? Navuyeyo bayahembye abatutsi nimba baranubure nawe narirebye ndayabura. Ariko ndabona ko kubona umutubuzi. Rero yambwira ko nkunda buri gihe nanjye nyine kubera umugabo wanjye yagiye. Ako se barambwira nawe uriya mugabo ureba iminsi amaze agiye. Uriya nawe yazaga akambwira ngo arankunda nyine yabimbwira mwumva nyine nanjye ndi kubishaka. None se ubwo nari kubigenza none ariko ndakwinginze uri musanze ndakwinginze ndakwinginze n'ubibwira umugabo wanjye yahita nyiruka. Naje hano gusa nyirukanye nawe ko nuriya mugabo naje hano uri umpamagaye. Nese yabimenye. Nese wari wafatanye. Atabimenye se iyi kamera urabona igarukira aha ngaha muri iyi rogi gusa cyangwa besha we noneho yanyica mazi bamaze. Nese uracyamukeneye. Umugabo wanjye. Mukeneye iki amafaranga yiwe? Mukeneye amafaranga yiwe. Urabona muryoheje nziza muryoheje. Ciro. Iyi kamera basi mureka tuyigure basi bishyure. Uyu mugore uyu. Ugure kamera se. Iyi kamera. Nanjye urangura se. Urashaka amafaranga angahe? Oya sinigurisha. Uyu mugore uko ngurisha. Uyu Narayataye pe. Ntibakwitaga indaya nkamushyiramo imiyaga nkakuvugira. Ibyo bintu ntuzabivuga umugabo wanjye yumva n'umunsi n'umwe ndakwiyanga. Reka tubaze ikiganiro. Iyi video. Iyi video kugira ngo muyishyire hanze nyine kuri iyi si. Kamera twigende. Aho kugira ngo mushyire.